Yesu ashimwe bene data. Amen. Abasubije bari mu rusengero, hanyuma abazumvira ijambo ry'Imana kuri Kwizera TV, namwe ndabasubije mwese mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kugira ibihe byiza cyane muri uyu mwanya, tugiye kumva ijambo ry'Imana. Uyu munsi nashatse numvise muri njye Imana ishyiramo kuvuga kuri Dawidi. Nanone Dawidi Dawidi ndamukunda. Imana igenda impa ijambo kenshi, nkumva Dawidi agenda abonekamo cyane mu ijambo mvuga kenshi, ariko ni byiza kuko ni umutoni w'Imana. Imana yamuvuzeho ibintu, amagambo meza. Imana ivuga ko ibonye umuntu ufite umutima uhuje n'uko ishaka, uwo muntu kumuvugaho ntacyo bitwaye, ni byiza cyane. Uyu munsi Imana yampaye kuvuga ku ijambo tubona muri Samweli wa mbere igice cya 17, umurongo wa 26. Reka musome, haravuga ngo: maze Dawidi avugana n'abantu bamuhagaze iruhande ati, uzica uwo Mufilisitiya agakuraho Isirayeli igitutsi, bazamugororera bate? Mbese uwo Mufilisitiya utakebwe usuzugura ingabo z'Imana ihoraho ni muntu ki? Ni muntu ki? Aya ni amagambo makeya tugiye kuvugaho. Umutwe w'ijambo ry'uyu munsi Imana yanyeretse ko nawita ngo kugira ijambo ry'inkomezi. Kugira ijambo ry'inkomezi, kugira ijambo uvuga ribasha gukomeza imitima y'abandi, kugira ijambo uvuga ribasha gushyira icyizere mu bantu muri kumwe, kugira ijambo uvuga rituma abantu bongera kugira ubumuntu mu gihe bari bahungabanye, kugira ijambo uvuga rikomeza abantu, ijambo kugira ijambo ry'inkomezi. Dawidi uyu nguyu hadusomye ni inkuru ndende, ariko yageze aha hantu mu gihe ibintu byari bikomeye cyane, mu gihe umugabo witwa Goliyati w'igihangange yari amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atuka Abisirayeli, atuka Imana yabo, atuka umwami Sawuli wa Isirayeli. Goliyati yari yigize akanaka kajya ashya. Goliyati yari ikibazo, yari menasi ikomeye cyane ku bwoko bw'Imana. Icyo gihe gikomeye gutyo rero nicyo Dawidi yajemo. Soma aya magambo, hari ibintu nibajije ndibaza nti, kuki se wa Dawidi yitwaga Jesse? Jesse yo mu gifaransa ni Jesse cyangwa Yesayi. Kuki se wa Dawidi yohereje uriya mwana Dawidi, uriya musore Dawidi, mu gihe kimeze kuriya kibi cyane cy'intambara ikomeye? Kuki se wa Dawidi yashinye kohereza Dawidi mu gihe ibintu bimeze nabi kariya kageni? Ntabwo nawe igisubizo, ariko nabyibajije nsanga hashobora kuba hari impamvu iyo ntasobanura sinyizi. Ariko nk'umubyeyi ku giti cyanjye, mu mirwano imeze kuriya, ibintu bikomeye n'umwami ubwe yagize ubwoba n'ingabo zose zagize ubwoba, ibintu byako kuko amakuru ndibira ko yamenyekanaga, ndumva kitari igihe cyiza cyo kohereza umwana w'umuhungu ungana kuri ukiri mutoya ahantu hameze hatyo. Ariko buriya Yesaya afite impamvu, cyangwa se ubwo umuntu yavuga ko byakozwe nyine byarakozwe. Ariko nanone na Yesaya asa nk'uwiha igisubizo. Nanone muri icyo kibazo nari nibajije kuki Yesayi, kuki se wa Dawidi yashimye kohereza Dawidi mu gihe ashobora no kuba yanapfa ahubwo. None Imana yampaye igisubizo. Bene data, burya ntimukajya mwinubira ubuzima mucamo. Imana ibifite
igisubizo igihe cyose. Nasanze igisubizo ari uko mu gihe nyine bimeze bityo, mu gihe Dawidi nabwo ashobora kuba yanapfa, ahubwo mu gihe umwami wa Isirayeli yahinze imishyitsi yagize ubwoba, mu gihe ingabo zose ziri guhinda imishyitsi, kuba siba Dawidi yaramwohereje muri icyo gihe nasanze byari muri gahunda y'Imana, kuko cyari igihe cyiza cyo kugira ngo Imana yerekane Dawidi uwo ari we. Iyo byakomeye, iyo rwahinanye n'ubu n'umugabo, iyo ibintu byakomeye, iyo ibibazo byabaye ibibazo, niho ubona intwari. Iyo abantu bafite ikibazo kidafite igisubizo, akaboneka umuntu useruka nk'igisubizo, niho agaciro k'uwo muntu abantu bakabona neza. Imana yashimye ko Dawidi ajyayo kiriya gihe, reka ndeke Yesayi se wa Dawidi reka mubimuritse. Imana yashimye ko Dawidi ajya hariya hantu ku rugamba bimeze kuriya ngo agemuye, niko byitwa. Ariko Imana igira ngo ahubwo Imana ikoresha Dawidi igitangaza, igitangaza cyo kwica Goliyati, noneho namwica bibe n'imbarutso yo gukundwa n'abantu bose b'igihugu cyose, kuzayobora icyo gihugu bigiye kuzamugora, kuko ubwami bwe yari amaze kubusezeranwa. Aya magambo n'amagambo akwiye kubarimamo icyizere mu buzima bwanyu, cyangwa se mu byo muri gucamo uyu munsi. Hari ibyo uri gucamo uyu munsi wumva uri kwinubira, ariko burya ahubwo byongeye birimo kwinubira niho Imana iri gushaka uburyo iganisha ubuzima bwawe mu cyerekezo cyiza yaguteguriye. Amina. Uri kwinuba ariko burya ahubwo iyo niyo nzira ahubwo. Uri kumva bikujena, uri kumva mbese utari comfortable, uri kumva ibintu bitameze neza, ibihe si byiza, ariko ibyo bihe bitari byiza Imana iri kukunyuzamo nibyo bikujyana ku ntsinzi y'ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe mu gihe gitaha. Iyo hatabaho Goliyati, ntabwo hari kubaho gukomera kwa Dawidi. Hagomba kubaho Goliyati mu buzima bwawe, kujya gukomera kwawe Imana igushyire hanze abantu bakubone. Hakwiye kubaho ikintu gitinyisha abandi, wowe ukagicamo nk'intwari. Nibwo butsinzi bwacu. Imana itunyuza mu bikomeye kugira ngo dukoreshe ibikomeye. Ntabwo wakora ibikomeye ubikorera mu byoroshye, ibikomeye bikorerwa mu bikomeye. Aya magambo ni amagambo meza cyane, ni amagambo urebye make ariko afite ubutunzi bukomeye cyane. Dawidi uyu nguyu ageze hariya yakoze ikintu gikomeye cyane, kirimo inyigisho ikomeye navuga ko dukwiye kujya twibuka. Dawidi yabanje kubaza ibibazo, avuga ati uyu muntu utinyuka gutuka Imana yacu ni muntu ki? Aya magambo yasoma nabaye nkureba Dawidi arimo kubaza ibyo bintu. Mu by'ukuri mu gihe abandi babaga barimo bari gutitira bahinda imishyitsi, Dawidi yari arimo kwibaza ibibazo, ikibazo kiri aho ngaho, kandi akabaza ibibazo adafite ubwoba, akabaza ibibazo nk'umuntu utarebwa n'icyoba kiri aho ngaho. Ikintu cy'icyoba kiri aho ngaho mu bantu bose harimo n'umwami ntabwo cyavugaga kuri Dawidi. Dawidi yari arimo kubaza ibibazo nk'umuntu uri mu buryo busanzwe bw'ubuzima. Mu gihe abandi bo bari babuze aho bakwirwa, Dawidi yabazaga ibibazo byo gushaka kumenya neza ikibazo ko giteye. Hari umuntu umwe waciye umugani aravuga ngo karamezo brûle il faut pas pleurer, il faut appeler les pompiers. Ni ukuvuga ngo igihe inzu yawe iri mu gushya ntugomba kuba umuntu kurizwa no kuri gushya ngo ari byo ugira amahugu uhamagara abazimya. Ntabwo kuburizwa n'inzu yawe iri mu gushya ari cyo gisubizo, ahubwo igisubizo ni ugushaka uburyo ushaka vuba vuba abagufasha kuzimya. Wowe Dawidi we
ibyo guhinda imishitsi byabo ngabo ntacyo byabimubwiye n'umwami ari gutengurwa ibyo ngibyo ntacyo byabibwiye Dawidi Dawidi yashaka kumenya ikibazo ari iki kiti uyu muntu ni ibiki byabaye aha ngaha ni ku byabigenza gutangaha ati shaka kandi uri mu biki wowe ibintu byadukomeraga dawe mufite ikibazo ki reka ndagire se nkubisoma mwumve ukuntu yabivuze maze Dawidi avugana n'abantu bamuhagaze iruhande ati uzi icyo umufilisitiya agakoraho isirayeli igitutsi bazamugororera bati mbese uwo mufilisitiya utakebwe usuzugura ingabo z'imana ihoraho ni muntu ki yenda akavuga hanyuma mbese uwo mufilisitiya utakebwe mu yandi magambo ibi bifite icyo bisobanuye mbese uwo muntu mu by'ukuri utabarizwa mu bantu bubaha imana mbese mu by'ukuri uwo muntu uri mu bwoko busuzugura imana mbese mu by'ukuri uwo muntu mu maso y'imana udafite agaciro nk'akacu kuko ari mu barwanya imana ari mu bantu batuka imana uwo muntu akaba ari gusuzugura ingabo z'imana ihoraho ni muntu ki ni ukuvuga ngo mbese mu by'ukuri bishoboka bite ko haboneka umuntu utinyuka gusuzugura imana yacu ni muntu ki ni muntu ki uwo muntu avumbutse ava he uwo muntu ateye ava he uwo muntu ni muntu umuntu utinyutse kuba yasuzugura imana yacu kugeza n'aho atuka ubwoko bw'imana ni muntu ki yibajije ikibazo kuri uwo muntu mu by'ukuri kuri Dawidi byaramucanze byabaye nk'ibintu birenga ubwenge bwe ntabwo bivuga ukuntu haba hari umuntu umeze gutyo ukuntu haba hariho umuntu utinyuka kuba yasuzugura imana ya isirayeli agasuzugura n'umwami wa isirayeli agasuzugura na isirayeli ubwayo hakaba umuntu utinyuka kuba yasuzugura imana na sisitemu yayo yose n'ubwoko bwayo ntabwo Dawidi yabashije kumva ukuntu uwo muntu yaba ariho ku isi mbese burya kuri iyi si hariho umuntu mbese buryo umeze gutya ubwo rero batangiye kumubwira nyine uwo ari we ntabwo mbisubiramo byose bavuga ati shaka wowe wa muhungu we ibyo urimo ntabwo ubizi wowe tumaze iminsi 40 tutaryama yatuje amahwemo tujya gufata agatotsi akajya hanze agatontoma buriya ati agatontoma imisozi igatigita ni uko ati ngaho reba n'umwami uko yabaye ati reba umwami nawe yagize ubwoba nako twese reba umugabo w'ingabo bose tumeze gutya twagize ubwoba wowe wakana we ubundi uje gukora icyaha ngaha bashobora no kumwiyama bati ubundi uyu mwana uje gukora icyaha ngaha koko turi mu bibazo by'abagabo twahangayitse twabuze icyo dukora nicyo uyu mwana waje kubaza ibibazo bingi ariko mu by'ukuri Dawidi we ntabwo yibonaga nk'umwana kuko yamaze kubona ko muri uwo muntu uri gutuka imana nta nsinzi ishobora kubonekamo Dawidi yamaze kubona yuko uwo muntu wateye ubwoko bw'imana ubwoba nta mbaraga zimurimo kuko adafite imana mbega ntuzatinya umuntu udafite imana muri we ntuzatinya umupagani ntuzatinya abarozi ntuzatinya abapfumu ntuzatinya abanyamigambi mibi ntuzatinya abantu batari mu ruhande rw'imana ntuzatinya abantu ubona batari mu ruhande rw'imana ngo baguteshe umutwe ngo urabe udasinziriye nutinywa ibyo utinya umuntu usenga umuntu usenga yakurega yakurega mu ijoro rwose akavuga ati reka nakumbangamiye ati mana nawe ndebe uyu muntu arambangamiye rwose wamukizwa n'icyo umuntu gutinya umuntu ushobora guhamagara mu ijoro ni umuntu utontomaguza imisozi igatigita ariko nta jura afite uwo nguwo ni zeru ndebe aravuga ati no ntabwo ushobora kubyemera ibingibi ati ni muntu ki bamubwira byose bya Goliyati ukuntu ibintu byakomeye muri iyo minsi yose ukuntu mbese ateye ubwoba ni iki aravuga ati ngiye mundeke nkwereke tugiye ndagiye Dawidi uko byagenze amaze kumenya amakuru yose burya nugira ikibazo ujye ushaka amakuru ujye mumenya amakuru y'ibintu yabanje kumenya Goliyati uwo ari we abasha kumenya Goliyati intwaro afite akoresha ni iyihe intwaro yari afite akoresha ni iyo gusakuza no gutukana gusa umuntu ugutuka abazigwa babatuka ntibazabatere ikibazo burya abantu bazigwa babatuka
haba kuri social haba nahandi abantu bazirwa bavuga amagambo abantu bazirwa banegura abantu bazirwa babasebya babandika ibintu bibi abantu bazirwa cyo imigambi mibi kuri mwebwe abantu baza batera ubwoba ee cyako kumenya makuru yendo kabamenya ko bahari nabyo ntacyo bitwaye ugafata ibyo gusenga ugasenga imana kuko ati imana iki kibazo niwe ngihaye mujye mu ibibazo byanyu imana nuko David amaze kumenya makuru ya Goliyati maze kumenya byose kandi amaze kubona ko muri we nta mana afite ahubwo kuri gutuka imana David we davuga ati insinzi yo ni yanjye ariko cyane cyane icyo ushaka kuvuga none ni ishyaka David yagize avuga ati nubwo mboneka ko ndi mutoya kuri Goliyati mu buryo bufatika ariko mu maso y'Imana cyase mu buryo bw'umwuka ndi nige munini mujye mubyima mu buryo bw'umwuka nta mu buryo bw'umwuka ntabwo turi batoya turi abantu banini uko abantu bakubona bakagusuzugura wiga siko bimeze iyo ubona afite Imana aba ari munini nta muntu ufite Imana uba mutoya kuko David kugira ngo yice Goliyati kuko David niwe wari munini buriya neza wakwica umuntu munini yishe Goliyati kuko kuri David Goliyati yabaye mutoya yo ufite Imana muri wowe ni wowe uri munini ugereranyije n'undi udafite Imana ubwo rero David afata umwanzuro aravuga ati rero mureke ngende naze gutinda hari yenda ku buryo yavuze ati bazahemba iki uzica Goliyati siyo yenagamye sikagamije mu munsi cyane icyo ngamije no kugira ngo nerekane yuko mu gihe ibintu bikomeye mu gihe abantu bagize ubwoba mu gihe hari ikibazo cyugarije abantu mu gihe ibintu bimeze nabi hakwiye kuboneka abantu baseruka bameze nka Dawidi bavuga ijambo ryo gukomeza abantu mena ntabwo abantu bose bakwiye guhinda imishyitsi imbere y'ikibazo ubu ngubu isi urabona ko iri guhungabanywa n'icyorezo cya COVID-19 biri kugenda bigabanuka turashima Imana twarasenze Imana igenda ipunguza mu gihe gitoya rwose zaba inavuyeho kubw'imbaraga z'Imana ariko muri rusange muribuka ko umwezi yashize wasanga abantu bose bavuga bati turapfuye bati bigeze muri uyu mujyi abantu bafashwe baho ati hamaze gupfa ibintu abantu 40,000 ngahe wajya kumva hari undi wafashwe muri hafi yawe aho ngaho ukavuga ati noneho nanjye bingezeho ubwo ndapfuye hari igihe abantu bari bategereje urupfu gusa ariko hagiye haboneka abantu Imana ishimwe hagiye haboneka abantu badahinda imishyitsi ahubwo batabaza ijuru ntabwo abantu bose bakwiye guhinda umushyitsi imbere ya COVID-19 hakwiye kuboneka abantu bayamagana ntabwo abantu bose bakwiye guhinda imishyitsi ngo turapfuye ahubwo kuboneka abantu bahamagara ijuru bakabwira Imana bakarega icyo cyorezo mu ijuru naho cyavuye bakaharega hakwiye kuboneka abantu bahamagana bavugira ijambo rya kigabo uburyo umuntu n'umuntu asenga mu kibazo azaba ari umugabo kuko kugira ngo uheranwe n'ikibazo wasenga ubwo rero David yaravuze ati kuva ibintu bimeze bityo rero ngewe icyo ngiye gukora icyamenye no kubwira abantu ko uyu muntu ntacyo avuze kuko ari gutuka Imana ya Isirayeli ntashobora gutsinda uko byamera kose ntashobora gutsinda David mu maso ye wari kuhabona kiriya gihe wari gusanga afite icyizere muri we kandi amagambo Goliyati yavuze yo gutukana yagize intege nkeya cyane imbere y'amagambo ya Dawidi we yavuze avuga ati nubwo nteye n'uducumu n'iki byose ngiye nguteye mu izina ry'Uwiteka Imana ya Isirayeli uri gutuka ijambo riheshe Imana icyubahiro rinaniza ijambo iryo ari ryo ryose nubwo ryavuga n'umuntu ukomeye ryaza rikankama ariko ritari mu Imana Dawidi ati nubwo nteye n'uducumu n'inkota n'ibiki byose ngiye guteye mu izina ry'Uwiteka Imana mu kuzunguza ibuye igihe ntegereza ko marayika ariwe warizunguzaga kuko ntiryahushije kandi ibintu Imana irimo ntibijya bihusha ntabwo bibiliya itubwira ko yabanje ngo azunguze rimwe rigendeye gukubita ku cyuma rigwe hariya oya
yazunguje rimwe niryo ryahise rivanaho ikibazo iyo tuzunguza turi mu mana ntabwo tuzunguza inshuro ebyiri iyo twoheje mu mbaraga z'imana mu izina rya yesu twohereza inshuro imwe ntabwo dukora za yesu kugerageza mu mana ntabwo umuntu akora ibyo umuntu aba akora kugerageza ngo nohereze ngo ripfube noneho nshake irindi oya dawidi yohereje ibuye rimwe mu izina ry'uwiteka imana ya isirayeli goriyati yatukaga rihita rigendeye kucura mu mutwe wa goriyati watukaga imana yikubita hasi mujye muba mu ruhande rw'imana insinzi ni yacu kandi nubona abantu bafite ibibazo mu muryango wawe nubona harimo ikibazo uvuga ijambo ry'inkomezi nubona muri itorero rya busengeramo harimo ibibazo uvuga ijambo ry'inkomezi ijambo rikomeza abandi nubona igihugu gifite ikibazo muhuriyeho mwese uvuga amagambo y'inkomezi akomeza abaturage be guhinda imishyitsi nawe guhinda imishyitsi hagiye kuboneka abantu b'intwari nka Dawidi bavuga ijambo rikomeza abandi turiya ni muntu ki ijambo rivuga ngo mu by'ukuri mwigira ubwoba ni muntu ki suriye kuva tuka imana nta kibazo mufite ahangaha rwose kuva ari gutuka imana mwe muretse gatoya muze kureba apfa ko ari gutuka imana gusa ntacyo ari cyo kubera ngo ni muntu ki yanze kumutuka iyo ari nk'undi udakijwe ababuze ni igiki si kiriya kiriya ntacyo kivuze ariko yaba ni muntu ki mu kinyabupfura nk'umuntu uzi imana niho yakavuze ati mu by'ukuri nta kibazo mufite buriya nta imana yacu rero ishimwe cyane kuko imana yacu ni imana ifite insinzi mujye mu ruhande rw'imana gutsinda ni ukwanyu kandi kuva uyu munsi aho bose ajya muganira bose ujye ubabwira amagambo abakomeza imitima amagambo yerurutsa imitima mujye muvuga amagambo akomeza imitima y'abantu mwihamura abantu mwibwira abantu ibirushaho kubahungabanya kandi bahungabanye deja mwibwira abantu birushaho kubatera ubwoba kandi bafite ubwoba mwibwira abantu bituma bacika intege kandi ubundi bacitse intege ahubwo mukuri ikinyuranyo muvuga amagambo nk'aya Dawidi mvuge muti uyu ni iki ni ikibazo ki mwitinya dufite imana mwitinya imana yacu ntabwo yakwemera ko umuntu uri kwituka aba ari gudutsinda kandi nuko ntabwo bishoboka ntabwo umuntu yakwirirwa atuka imana ngo arayatuka imana hanyuma ngo azatsinde abantu basenga imana ntabwo bishoboka ntabwo gusa imana dusenga ntabwo ariyo ngiyo imana dusenga ni imana ikunda icyubahiro cyayo ntabwo ushobora gukeka ngo igihe undi ntabwo imana yatuma umuntu ukiranirwa nk'uriya utuka imana atsinda Dawidi ntabwo bishoboka nimwumva ko yatuye atsinda Dawidi muzambwire ntabwo muzabona ntabwo uriya atazatsinda Dawidi na hamwe mu mateka y'isi n'ijuru ntibizabaho aho Dawidi azatsinda Goriyati igihe cyose ufite imana azatsinda ufite satani imana izatsinda satani igihe cyose abari mu ruhande rw'imana bazegukana insinzi byanze bikunze ku badafite imana mugire amagambo y'inkomezi akomeza imitima y'abantu muhumuriza abantu mubwire ko kuba bafite imana ntacyo bakwiye kwikanga mubwire abantu ko hari insinzi ku bantu bose bafite imana muri bo muri yesu harimo gutsinda muri yesu harimo inkomezi muri yesu harimo ibisubizo muri yesu nta bwoba muri yesu nta guhinda imishyitsi muri yesu turakomeye mugire amagambo y'inkomezi aho muri hose ababakikije mubabwire amagambo y'inkomezi abakomeza imitima abafite ibibazo abarwayi mubahumurize mubabwire ko bishoboka ko bakira indwara bafite abafite ibibazo bitandukanye mubabwire ko imana ishobora gukemura ikibazo icyo ari cyo cyose mubwire abantu amagambo yururutse imitima abakomeza mukomeze abantu kuko mufite yesu muri mwebwe dusenga imana mwami yesu turagushima kubwira ijambo ryawe warakoze cyane gushyikira Dawidi kuko goriyati yaza gutsinda byari kuba ari amahano kandi ntabwo byari gushoboka kuko tuzi ko yesu uri hejuru ya byose washyikiye umukozi wawe Dawidi akemura ikibazo cyari gihagakishije ubwoko bwawe uyu munsi ndasabira ubwoko bwawe abari kutwumva ariko kubwira ijambo ry'imana kugira ngo ubahe nabo insinzi mu byo bari gucamo uyu munsi kandi ubahe kuvuga amagambo y'inkomezi amagambo akomeza abandi
uduha amagambo yerekana ko muri Yesu harimo imbaraga zibasha kunesha ikibi. Yesu uduhe amagambo akomeza imitima y'abantu bahungabanye. Yesu uduhe amagambo akomeza abantu badukikije kugira ngo bamenye ko muri Yesu harimo ibisubizo. Abantu bose baguhungiraho Yesu kuko ni wowe igisubizo dufite muri iyi si. Abantu bakumenye bamenye ko ni wowe harimo insinzi nkuko David yanesheje kiriya gihe. Nawe tujye tunesha igihe cyose mu izina rya Yesu. Amen.